Nu ai ești, nu ușa, sunt cărăuză, pur și simplu, nu ai ești. Mici de bani, bă, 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 ceacă, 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 bă, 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 ceacă, cine? Urimă să tari, dar gai gusa. Muri acum, nu am mugire mucou. Nu am gură mucou, nu am gura mucou, nu am gura mucou. Ziantul mucou să om, rugă, oare așa-te om. Nimba mucou, am Nu cum a făcut că care este? Nu. Auzi că rio? Nu știu ce e. Ah, voilà. Nu bine a făcut că. Că nu noi zicem de ce nu ține hați. Baba, de cum este hați? Băiatul nici mama baba de cum. Arăre nu hobi te cu aruța mafone de shop. Ai ai. Mumuji, ca frizone. Unde noi ne vânzi tura? Aruța mafone de wazi ieje. Cabulul a văzut cu adevărat. Nase niba nta ivite ako ayisha wabonye akazi siwabonye akazi ikare nkubwire ako kazi nabonye ariko nangiye kukubwira nako baranyishye basanyishye ku mbere akayisha ku mwirwa mucuruza mu mudaga makuru nyafite ndabimubwira ngo ngosha rero kankubwire ku wa mbere wandangiye mu midu kanzayo barambwira ngo mwarimutse ni reba ndi akumanya gasara reba ka free zone ndahabona nagwe ni duka ricuruza amatelefone amatelefone kwa rujamu Quarujamo. Urahazi. Eh, quarujamo ndahabo. Je nutananza nguza bwira ujama kwa amafaranga. Kubitinzi bipfu. Oh morning Ufite miliyoni ugakuraho 199 99 nibice bijyaho
Ok, mitsu nzaguriza 10 kugira ngo nzarara ku muryango. Kuambira ariko pano kurara ku cyumweru? Kuambira nzama nzazindukira. Nta kibazo. Gwagenda. None sayi. Mu rugo. Ibindi ni bikikane. Ibiryo. Ibyamba nshon. Njye wishyura 1000 ngo ari biryo se. Sheshwa hangaje. Hangaje. Bimenye. Yani ibiryo byawe? Na ntago nashaka ko dushwana no munsi. Nubwo ngo twa ntago nashakaga no kurya. Aba sha kurya. Ngahaje. Genda ma. Genda. Barashwana mwe ngo mfate indi mafaranga undi ngo byagenze bite ibintu by'amishwanire yabo nge nago nabivu Ni hanga. Mukobwa nsinzi barya ngo ninde simbizi umva nkubwire sibyo uje buka ko wansanze hano narakubashye nakwakire neza ariko buri munsi nge niyo mikiyoza kibiryo bimanuka hano buri munsi eh Aisha ehe akantu ko kugusanga hano ako kuwikazana muko nawe bihuriye sibyo sindi imvura cyo nicyo cyambere sindi umureye kumanura hano amazi abantu se bari kuzira iki nanye nakunze ikintu bari gupfa kandi igintu cyambere buriya nugufatirana ikibazo umuntu akagikemura giterateza ikibazo gikomeye umugabo muramuzi nduba hano muri karitari gisi wenda muzi njya mubona katari inyuma none se nibandi bari kugwa ibyo byose ntabwo yatubeshyemo mu muzi n'ukuri pe njya ndumva nabajyana abo bantu urabazi se indabaza hano ku gipango tugeze gusa ariko nanone njyewe mba mbitabaje mu buryo bwiza nko kuvuga ati mukemure ibibazo Ibintu nta bibazo byananiranye sibyo mu runaka baroherwa mushake kumufata eh garukira aho ndi macuraza munsi njye nana kubangamira sa kintu urazo ubura ni wanje okay byarangira ndaza afunga umureko kuko njye nago mbishinzwe urabyumva neza murekure ubu uwo mureko budi nibitunguru kata iwe mureko ni igitoki wa manuye murekumana ngo mubwire mukobwa ntabwo uri umukobwa ntabwo wabikuruka bikuraho njye ndumukozi wa wa murugo se baracatse wowe nimba bikubangamiye uzabikureho nimba utabishoboye turebe imbwa n'umugabo njyewe nawe ejo nzagaruka kwiyamanjye nawe tuzabona Ndumva ndambura urusaku rwawe. Nese ariko se udusangamo nakubasha ku muhungu muzima
urukurukura n'igigirano ari wose bese baraningegera ariko n'igiye nyema ibo akacyaje ngumwe kumesha ubundi ko bahese kugifata ifira kibye urugushuko n'imyenda bambara gusa ukazanira byahe byose urabizi n'inge kwita nagushaka kuzana ibibazo byawe nyine basi nako nzongera kuko nawe nukabwire nabe nose warugo ari ingegera bari abantu ngiye mbona ari abantu nyine basanzwe tutere tudafungura amaso buri busi ndaza nkubye ngungure kandi ngungure kandi ngungure wena gushaka guhita umuhungu wakugira akamaro nikintu nshaka kubwira ubungize n'Imana kubona ibintu byo kuzana abahungu mu rugo simbishaka pe nyose ahubwo se urashaka ko nzaya mbasanga iwabo nese ubaza niwe ngiye kuri iki naye ahubwo nibyo byiza kugira ngo bansure ufite agasuzuguro oya nagara agasuzuguro nyine ngiye mba nanga ko ndamutse ngiye ahubwo ari bwo byakurara warekanye nabo sura biki warekanye nabura wewe ni musuzado dufikira kimwe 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 bona bizagenda gute se wari umwana muto ufite imyaka ibiri ntabwo bizongera Ntabwo bibyanje. Buri munsi tuvuganye aka bizongera. Wowe twoza bihoraho. Eh? Nyine ntabwo bizongera mbabaye. Cyangwa kuri telefone yishimuye telefone. Wari ariko nusuna abaho na telefone. Wowe mbwiye nibyo ushaka kuri telefone. Aki bazi ku mukobwa w'i Kigali abaho na telefone afite ubwo se najya mbavugisha. Umukobwa w'i Kigali bishatse kuvuga iki se? Nudacunga nudacunguza abone ikibazo. Nahanga. Eh, nahanga. Yahanga harwo. Eh. Kumanga cyane. Ako ndo nkundo kuno macho n'umuteka cyane kabisa. Aha da. Ayisha kandi. Ayisha. Bitwara tubonanye nka bikubwira. Abantu muranga batubwira icyo nabo rehe. Bicanye mu rugo rwanje gute se. Wowe tubwire ibyagenze bite? Wowe simbasanga hararugoro. Nze ay. Wowe ntago tubonanye kano kanya. Mhm. Hanze nta dano mfite. Nese ideni n'abantu bicanye biri gukubira. None se mbara umbwiza ukuri kw'Imana. Nicyo kintu duhamagara, nicyo kintu nibyo natubwiye hararuguru. Ariko nanone hatabaye nk'inzego z'umutekano dahuruje. Ngo habaho nyira gutuneza ko baze batabaye. Ariko nanone ntabwo wakubita umuntu azanye ikibazo cy'ikirego. Ndi kukubaza, utuzanye hano kubw'ideni? None se ikibazo gikomeye gisabara kukwicinisha n'abantu. Nese ku buryo ideni urivanga n'abantu bicanye? None se bwo wari ubizi ko kubeshya inzego za leta biharirwa n'amategeko urumva twatonganye uyo ngo bigera aha nkubitiro mitambese mitsuhoretse gato uyu mukobwa turamuzi n'inyangamugayo nge nsanzwe muzi sobanura nange ndamuzi eh ngakomeza n'inyamuzi n'amuntu tari inyangamugayo agafande wandengerera gutyo oya nyine none se kuburyo uzo kafata ngo umuntu yisha abantu agize gute kumbe ari de gusiba kuri amafaranga ngo ambe ande amafaranga menshi amafaranga menshi arayandi mape angahe angahe Nase woyo ndimo na kwanza nize gozo mutekano wanje. Ubwo bagira yo buri muranga. Telefone yange nta kibazo ifite. Nikindi. Ntabwo nzajya kwaba. Ikindi nshaka kukubwira. Ukunyumva neza? Ndakumva. Biremye cyo kwindubwira abantu kuri abonye visa ndakwiyama. Ufata uwo mumwe wawe ucicikije. Aho rusa ngo mubwire ko nabonye visa cyo muri Amerika wowe. Aho rusa wabiki? Nase hari ikintu bitwaye. Na wacitse wewe ko aho se biri batadukunda. Ubu nibandoga nibeza gushimisha. Uyo nako byacinye. Nzuwa kuzo munwawe. Nako nzanjya kuvuga yuko nyine barumva ari byiza ari ibintu byo kwishimirwa. Uje wishima nyine bizubibwire ngenge nyine, sibyo? N'ikindi ndashaka ko nini ndamuka ngiye. Tuzenkuza amafaranga gukwiye. Eh, ibyo se nibiki? Ubwo yo ushatse kuvara rero kuzagenda wenyine ukansiga. Nako byakunda. Aho nako turi bwumvikane rwose. Ejo bundi mutetera wa mu diaspora Kalisa wamuye ngo kingo singo ni gisaza ngo mwavuga. Nase ukingira abasaza kandi hari. Niyo gufasha kubona visa. Nisi ndugo visa gute naye nayi tomboye ni by chance. Akora ukuntu gisa ngo nukwa ngo cyo muri America. Gena gute ufite ubwo ryimwe ngo na gutyo. Kumaranje kura nanyaga nukuru ubundi turavukana cyarago tuvukana. Nuko ukingira abasaza ari abasore beza kubera. Ubundi se nva wacakiye umuntu hari akubeke utancakiye umusore. Rekana nzirambo ubushakira umusore usobanutse. Urukunyumva? Na kibaza ariko ntuzongeye kunkingira abasaza. Nayo nako nabe. Ibintu byo kugira muri America ni tekinike. Ni tekinike zikomeye. Iyo tekinike se wakoresheje njye kujya utayikoresha ngo. Nyine narakurayinze. Ariko urabona nasigara ngange nyine muri buno muzima ngo abaho gute. Wose nuyadu wanyishye none. Akurimo amafaranga ngai vuga vuga. Arayaza arayaza naya. Nanga. Amafaranga yanjye. Nanga se ngiye mese nani kuba vuga. Kuba muri uyu mudugudu. Kuba muri uyu mudugudu no kuba amana fiti kofi. Akurimo amafaranga ngai. Fisayi. Amafaranga nangaye mwese. Nange nambwira yari. Akurimo amafaranga ngai mugabo. Arahakana katandi mideni. Ayi, umuri mideni. Nge ntango nkunda gutangaza ideni ry'abantu mbandi. Ntago ari deni, ntago ari deni, ntago navuga ngo ni deni. Yeye. Yarampfuriye ejo sinamwishyura. Rana gutaza kanyishyuza. Uzi ko mbayeho gute? None se wamwishyuje yakwima? Yegura. Ya yanyimye. Yampaye inzagi he, inzagi he, inzagi he, inzagi he. Akurimo
Bitso amafaranga ubundi waya. Hakana ko na dane ndimana no. Waya fuzese? Ayi. Wose nayuze. Yatubwiye ko umuri 1200. Allah akubwire. Yewe. Hagariyo. Yewe. Nagariyo 1200. Suko tubwiye ararugo kuri 1200. Abantu tubwiye ko. Yewe nta amafaranga andimo. Ibindi birangire. Jeuri wewe 1200 wakoze iki nyishora ya wemera inka wangurishije nta ya wemera inzu yangotesha iki nkubwiye ngo nta ya wemera nigeze abantu baba chakachakachaka baba baba chankachini nigeze abantu ay hamana maze baba mfanga ndi bumbicumi tangunze koza mutaka nanyishura andi mu mfanga Nuni umbi magana biri umbi tumi watu ayera kuri mutumi watu nana seka fanta kanga wazi chini chini ubwenge bwari buzuka na banyira bwo butamenywe na benshi nubacu mugani mu kinyarwanda gucyo ntago ari nge waguci rero nange niyo mpamvu navuze ati ntaye ntabaza na seka kimwe cyanjye bari impaye misi sureba ahakubya okay nkamubwire twatundi mutwe twakoresha twapanga Tuka fete nyinuka buri umugore wanje. Ariko warasavye. Oya, nuse ari gusara ubize gutse. Uzakorera ibiro ari hehe ni nduzadushingira hano. Mu murege, ni mu murege gusa. Gitifu ni cuti yaherwa dusura ni uzagusinyira none wa muri ni cuti. Nuse utwibuze tukagira ibyumba ari cyose kirimo. Tugira ibyumba cyangwa tugize ari rwamagana dukorana ubukwe. Ni turangiza ngire reka kuri umugore wanje muri kuna kuzamu. Ako urumva wowe ute bishoboka. Urava mu karere ka mujye mu kandi ngo ugiye gukora ubukwe. Ubwo se babyanze. Nziye gushaka undi muntu uzaje mpfurira. Tujya duhura hano mu muhanda uriya nkawe utananzura imbereza akona na nayisha nshuti yanjye nshuti yanjye oya ngonyera ukana oya kuba bica ukaza na polisi wowe uziko basanze tutanaziranye bari kubigira imbere yanjye reka nkubwire nsanze nta nayifite bagufunga se ko nahita mbabwira ngo bagende babaze mu kibazo cyacu wose none utumana aho ngaho dukinisha ntago nabanjye nase simutumye banyise ubusa ubusa reka mbaze ngo basi none utangiye kutuvugira afande mugande batamamagara ngo ku kazi Nu bunda kujyana. Ahubwo gereka kubwira umutwe mwiza. Ariko giti Frankiti yawe muganiriza. None akazagusinyira nibanga rikome tukajyana. Kino ngitwa nk'umugore wawe. Sumva ko utangiye kuzana ubwenge se. Aho none natwise ndakumva. Ubwo wari giti yawe uzagira. Okay, kereka none uko turebe. Kamindura gapandaru tuye kwa giti. Nta kibazo. Sibyo se? Ugiye ukanda gendaje. Reka. Uhanguke. Ai să vădă cum se vede hei, basta ze bate. Ungonul meu, uite, am ridicat cei acolo de pe angajat. Vrei să le arăt cum este rigat? Vrei să arăt cum este rigat? Iată, asta este. Vă mizeam în ea. Acum doar vii, am o evanzare care să rudă uirii nazam, mă turizoz. Ura mona. Acum zi bine, zic că Gumva ngende guserera none na misuzu aravuga ngo ngende guhamagara ngo police ndavuga ngaho Ntacyo turi gupfa tari mu mukozo Avande mwumva ikindi kibazo kivuta ara kuri kabiri